Hano i Kigali bayiba, hano i Kigali bariba. Bariba? Ye. Sha nawe. Umva nkubwire. Ugiye Madarisha. kuzana ziriya silipa, ugiye kuzana ziriya silipa. Ariko biraryoshye. Simbuka wowe. Ah, Magari ko bimaze mwana. Sha. Sigaye ikaze ni ukuri kw'Imana. Yashatse aranambura wa ntezi. Kaze mama. Biranze se? Reka da. Kandi umenya yashakaga sha, umenya yashakaga kabisa. Salama salama, imeze bite ntezi? Sha ni salama, ariko umenya amarezo yari yanze kabisa. Ariko ubu ngubu ndumva ndi kukumva. None se aho ngaho i Kigali bimeze bite? Umva rero, reka nkubwire wangu. Kigali ntaribi ntaribi nyine, nk'umuntu w'umusaza ntubizi ko mpamenyereye. Sha meze neza ntaribi, hanyuma se wowe? Ariko sha wampamagaye kuva kare, ariko nta mayinite nari mfite tu. Kigali ni fresh, hanyuma se wowe aho ngaho bimeze bite? Harya ntabwo ubizi? Mana, i Kigali igihe ubu ngubu narafatishije, ubu nsigaye ndenze, hari n'ishansi yagiye, ubu ngubu ndiho ndi shefu w'abayedi man. Ni ukuri kw'Imana agiye na umva umusaza kabisa, agiye Kigali isigaye narayifashe ntaribi. Wowe ntaribi tu, wowe uzaze, ngewe nsigaye ndenze ahantu hose, ngewe baranyizera ku mashansi, ndanatwika buriya. Hari agahene nari mfite, reka nkakubita amasoko noneho ngehite nza kukureba. Hari iribisi. Maniga ahubwo wakereye mwana, ahubwo agira vuba vuba. Nta kibazo kabisa. Okay. Ntaribi ubwo tuzavugana ejo cyangwa. Okay sawa, ubwo turaza kuvugana. Aya ndayabonye. Sha, oya aya ndayabonye magare ngewe nawe. Sha, ye baba we, shimwe mana. Sawa. Aya ngaya ndayabonye, gusa ikintu nakubwira cyo we yazana apfa kuba atari munsi y'10 gusa. Anumvera. Apo! Ntacyo, reka mbe nikomereje imirimo. Subhana wa ta'ala, ibi ni ariko ntari mfa kuba ngiye kwibonera yanjye sha. Kandi ngiye kwibonera yanjye sha. Mfa kuba ngiye kwibonera yanjye. Wenda boss muri ino minsi ndamuhayemo nka 5, nimara kumukubita 5 sinza kubona n'ikindi sha. Aha, Magari imeze bite mwana? Wahageze se? Sha. Karibu karibu, ngwino ngwino. Kumere neza. Rero ubu pete tubana mu gipangu kimwe. Big up musaza. Imeze bite? Kabisa. Ni fo kabisa. Wabibonye abana b'i Kigali ukuntu babaho. Mwarariye. Dati ibijumba byaranyumije bana. Nari nari ngwino. Nari Wamubonye? kabisa. Kagabo wamubonye? N'uyu nguyu. Kabisa. Magari. Hani wowe se wa? Ubwo man, we tuzi muri Kigali, muri Kigali wowe kuva nawe wahagera, uretse itonde, uraza ko umva rero, reka umva. Amakaroni bani. Umva se mbanza nkubwire, man. Zimeze bite se? Cyane Imana. Nizere ko zarare wazizanye. Eh? Birare se. Burya ibyo witangara we n'ibindi uzabibona. Iyi ni Kigali, uretse uraza kwaba. Sha, kabisa. Kagabo, tugende. Magari. Umushyitsi wanjye ubanza umuncishirize n'ijisho sha. Kabisa. Oya, we wikwitura. Kigali bani. Kwitaho kahise ngiye kurya amakaroni. Magari, ahantu harubatse kwe. Uzi uko namanukaga gutya, manuka nk'abajya mu misozi gusa. Ubwa we ntabwo ujya murakira wowe. Igihe wahereye uvuga, iyi ni Kigali. Ntabwo tuvuga ibiducanze, ntabwo tugira gute, ntabwo tuvuga. Ubu ngubu ubaye nk'usezeye iwanyu. Ubu iwanyu, uzi ikintu gisigaye iwanyu? Ni ukuzajya babaza ngo: "Ese ngo uracyariho?" Kuko bo ubu bagiye kuzajya bibaza nimba warapfuye cyangwa uri. Wabyumvise? Yes. Ibyo rero ndakubwira wowe butunzi wese, ndaje nkwereke. Iyi ni Kigali. Ngiye kukwereka ngewe ukuntu uba ubayeho mu minsi mike, ahasigaye nawe uraza kugira gute? Gutijya kwirwariza. Fo. Siko bimeze? Cyane. Okay, sawa, ngwino nkwereka aho. Hano wibera Ngwino se? nkwereka aho. Nakubwiye ngo i Kigali ibintu ubonye ntugira gute? Simvuga. Nakubwiye ngo ibyo ubonye Kigali ntabwo ugira gute? Ntabwo mvuga. Ibyo wumvise ntugira gute? Simvuga. Umva rero, reka nkubwire, ngiye kukwereka aho mba. Ni ukuvuga ngo nawe mu minsi mikeya ugomba kwishakira aho ugira gute? Aho njya kuba ndi mwana. Okay, sawa, ngwino, injira, injira. Ko mbona uteye n'abantu b'ubwenge bana. Injira, injira. Naraga ku mashangara. Okay, sawa. Sima. Iyi niyo Kigali gusa rero. Kabisa. Umubwire we wazanye n'umugisha. Uzi ko n'imvura ihise igwa abana? Fo man, ngiye burya iwacu tuba dusengeye. Cyane. Bo reba, aka ni akababura nyine, iyo nabonye, iyo nabashije kwibonera udufaranga ndateka. Aho mutekera ku mbabura? N'udukweto, Dore kenshi ndakurahira. Umva se, ya mafaranga wayazanye se? Zamura, ndazifite man. Yego. Fo. Njye rero kubwira, reka nze nkwereke. Dore we man. Amafaranga mba ndi nayo. Yewe. Ihene man yijigije nayitanze kugira ngo nze mu. Yewe baba gwe, temiri zose barumva. Yego, ngama tugiye kuba. Reka nkubwire. Nakubwiye ngo i Kigali ibyo ubonye ugira gute? Ndaceceka. Ibyo wumvise? Ndaceceka, umva sha. Sinakubwiye ko ngiye hari abayedi mpagarariye? Ndabona Ahubwo ukeye. umva umbwire. Ngiye gufatamo nka 2000, ndebe ukuntu nakuramo igitiyo, nkuremo n'ipiki, ejo mu gitondo nawe Nzajya gutegeka. Wabyumvise? Efo byataye. Hari ribisi. Nareba Imana imbaraga ko Umusaza. dufite efo. Okay, sawa. Mbese 2000 zose ahise amubika igishoro. Mba rero ngiye magare, nkubwire ukuntu gahunda zimeze. Sike sinayiherukaga, ngiye kubanza kwikurira ama ya sike, ndahita nikurira aha. Ikindi ni ikira. Ni icyuma we! Muri ino mvura nkeneye icyuma, icyuma ndakiva na nagakira, nagakira. Akayuki nako sinagaherukaga, na Janine nawe ndahise ajya kumureba. Ubundi ngo Babiloni ngwije i Kigali, ngo ngewe nzahita igitira amacupa ayibenye cyane ari zirwarize ntibicanga, izasubira iwabo mu cyaro. Yewe nukumvaho kandi ubwo magare mba mbirangiye. Okay, sawa. Reka mbanze ndebe nimero za Janine sha, igihe ushobora gusanga narazisibye. 8 ngizo. Oya, ndajyayo rwose, ndajyayo kumureba. Wenda zi yewe nyego yasinziriye ra. Ndezi. Magare. Yo, ngwino tujye guhaha man. Sha mwana, mba naniwe n'ivumbi ry'icyaro. Ngwino tugende, imvura yaguye, ngwino tujye guhaha man. Tujye guhaha, tugeze. Turebe ko twabona uko. Nareba Imana tugende. Sawa mushi. Wapi wapi man. Yes. None se sha, urabona ubu njyewe ntazasubira mu cyaro ko ubu wikopesha? Umva se wumva umusaza. Ahubwo se mbo urabona no muniga wanjye yaravuye. Ntabimbwira, mbwira ntacyo. Umuniga wanjye yaravuye mu byaro. Nyine nawe urabizi ubuzima bwa Kigali tu. Ese umujyama bamwita muki? Iyi nguyu se yamwita Ntezimana. Ah, Kigali bazayishobora efo, ntabwo uri umurenganire sha. Reka reka man. Ntaribi nagira ngo nyikubitire harya ufite ibikira. Hari ibitoki, ibirayi, ewana ni byose butike ko yizera bitari kugenda. Okay, noneho njyewe mva mubwire, noneho kugira ngo ntabikerereze, harya igitoki nangahera? Igitoki ni 25 yawe, inoti yawe ya 25 ugahita ubijyanira umuzigo w'ikiro. Reka nkwereke rero. Ariko urabona n'ibitoki. Kuri 235, 235. Uzansubiza ku isoko 250 mba nawe ukaturiye ukazana magana. Man, reka nkwereke none 235 basi. Ok, reka nkwereke, jyana kuri rabe reba, uretse nkwereke igihugu ataba turiya n'ubundi byanga mu kanwa n'ibyanga mu nda sha, aba ari byo twaramagana na yose mugire gute ko biriya ntabwo bisigaye, ntabwo ari ku rwego rwawe. Reka nkwereke, harya wambwiye ko ikiro ukimera 35? 235. Reka nkwereke noneho. Ariko unyishe mwana. Reka nkwereke. Ubu. Ntari ndebe. Ariko nshaka kurangura mwana. Ndebe, aragenda aza kuyazana, ariko Nshaka ndebe. kurangura, nshaka kurangura rwose by'ibimenyi. Shiraho n'uzarabura gatoya, shiraho kandi. Ugana ideni ntacyo, reka njyane n'aka ngaka. Ariko mwana uzansubiza mu cyaro byuzuye byuzuye, ariko ibyo biyazane mwana. Umva se kugira ngo ubone n'inyanya za 30. Amazi nka rwese abahawe. N'ubunyobwa bwa senta. Ibyo se yo ni 100 buri kimwe cyose aho ngaho, ntabwo ibyo bibaho ugeze. Umva man, ngenda ngira ngo ariko se G wanjye ntabwo ubizi ko G wanjye nawe ashaka kuri. Guteza abantu imbere waje n'umupira wavanye icyaro warirariye mu Kigali waranyase nta nyanya za 35. Urabona bimaze kuba 2700 kenshi, urumva ntabwo bamubwira kugira ngo abantu baba bavuye icyaro badashaka kugira ngo umuntu ajye agomba kwiteza aha nta kuntu mba n'abarwaza, ariko se ntabwo inyanya z'100 kwe wajya umenya ibyo. Umva, reka mubwire ubundi mfite byatari nuko nanze kuyazana none nta muji yanzaniye. Renge, renge za. Wapi, mva mubwire, nta muji yazaniye amafaranga, nimugoroba nahita nzamugure na Nyine kakanu. yayigurishije? Sana sina nabikubwiye, ahubwo uhita uzana n'izo nyanya, shyiramo vuba, shyiramo aha, shyiramo aha. Okay. Ariko wambwiye ni. Oya, umva mubwire, byihorere, umunyu ndirwaza. Byihorere. N'ubundi ntabwo wagiye yuzuye reka kuri ayo Man, mafaranga. twagiye mezi, twagiye kazi. Wabibonye se? Oh, ntaribi. Ntari magana. Nta nimugoroba ndacyagana. Kigali ndabona muba mumeze neza. Eh. Umusore umenyereye. Oya, ntabizi. Dore ni hano nijya ufite kari nijya ufite butike. Cyabana. Ugatubona nimugoroba. Okay, sawa. Magari tugiye kurya abana gitoki ibijumba nibyo nari bimenyereye. Nezi byahiye kimwa. Eh, sha. Byahiye kabisa. Baratubigesha. Eh. Umva mubwire, aha ni Kigali bayiba, aha ni Kigali bariba ugiye. Bariba? Yes. Sha nawe. Umva mubwire, ugiye Magarisha. kuzana ziriya silipa, ugiye kuzana ziriya silipa. Ako biraryoshye. Wowe ahubwo nibagiwe. Reka njyane agatoki ariko. Oya, buretse bugiye. Nawe. Bugiye wowe. Mari ntuncure. Nta kibazo. Maga ntuncure mwana. Wazana izo silipa ataziba ko biryoshye sha. Uzi ko ntari nabi. Eh, urabimaze mwana. Oya. Eh, nazizanye. Biracyahari. Ariko urabiriye wamabyi we. Zana, reka njye wana. Umva, ndibutse. Kandi Umva wibutse iki? nkubwire, aha ni Kigali, imbabura iracyari hanze. Ariko nta kibazo. Genda uyizane. Ako i Kigali ko numva biba. Kandi hano sinzi ukuntu wowe uteye. Genda uyizane, genda uzane imbabura, ariko simbuka ariko. Ibi biryo uri gutuma, mwana. Simbuka we, genda ariko, genda. Maga, nawe. We genda. Maga, ariko ubimaze, mwana. Urabimaze, ndakurahiye. Ndibutse rero. Imbabura irahari. Reba nyine ko yari hanze. Ako se ko Reba numva na kwiriyo, yanu. we reba kwiriyo. Numva tugira ebyiri se. Sha, ndabona ntayihari, mwana. Eh? Ndabona ntayihari. Reba uyinjiza ariko si nkiri aho ngaho. Ariko se yewe na Magari, ko bimaze, ko bimaze, reka sha. Ariko se Data we. Umva, buretse gukoramo mbanze nkubwire, buretse gukoramo mbanze nkubwire. Ariko se mwana. Umva nyine nkubwire wowe. Wowe uri kurya, Magari, nawe Kigali ko mbona ari hatari, ariko sha. Nakubwiye ngo hano i Kigali, urumva, genda uza winjize imbabura. Buretse ariko, buretse wowe, buretse ndagusigira, genda winjize imbabura. Muransigira? Genda ariko, barayiba. Imbabura? Ubu si ibi biryo bya 200 n'imbabura y'1000? Imbabura Urumva? se? Iruka hano, iruka. Magari, sha, ntuncure, mwana. Genda we, zana, zana wowe, zana vuba vuba ariko. None arabimaze, nayizanye. Nayizanye. Imbabura? Umva rero. Ewe. Buretse ariko. Ako se noneho? Buretse ariko, mva nkubwire, buretse gukoramo, umva nkubwire. Magari, None nawe. Reka nkwereke. Genda unzanire agasenda kari ku idirishya. Agasenda? Agasenda? Simbuka, agasenda kari Ku idirishya ari? Agasenda kari ku Cyane ucure, urusenda. mwana. Uraruzi se cyangwa nkwandikire? Ndaruzi. Genda uzane urusenda. Reka njyane aka gatoki. Buretse ariko wowe, buretse gukoramo, genda uzane urusenda, irukanka. Uyu mugabo nawe rero. Sha, naruzanye. Naruzanye. Ehe, dore wa mugabo, ndakurahiye, anyuje umunyu. Magari, kubimaze se? Ah, sha. Se mwana, ibi ni ibiryo by'umuntu w'umugabo? Umva nkubwire, umva nyine, umva nkubwire nezi, umva nyine, umva nkubwire, sibyo? Urabona? Niwe ko mutwe utunyaga. Buretse se, buretse, umva ngiye nkubwire. Maga, ndaburaye, mwana. Umva nkubwire. Eh? Njyewe urabona nari nzi neza ko jyewe n'ibana siko bimeze. Ubwo rero byangoye gutekereza ko wenda wewe nawe wenda waba uhari pe. Wihangane, ariko uyu munsi ndarara nkwandikishije mu bakuru b'umudugudu b'inaha ngaha. I Kigali hano? Eh, hano i Kigali. Mwese ubwo kucuze ndaramuka se? Uretse mbanze nkubwire. Noneho wowe ni ukuvuga ngo kubera ko hano twebwe baduca amafaranga y'imyanda, ngo ni ukuvuga ngo iyo nongereho undi muntu ibishingwe biriyongera. Noneho ibishingwe byiyongereye, ubwo urumva n'amafaranga araza kwiyongera. Umva se, banza ariko nyuma. Noneho rero mu rwego rwo kugira ngo ibishingwe batazongera kunca amafaranga menshi, urumva ndaza kukujyana bakwandike. Nibamara kukwandika, ubwo nibwo nawe uzaba wemerewe gusangira nanjye. Wabyumvise? Mwese ubu ndagiki? Buretse ariko, buretse utungutu, buretse. Urabona rero, reka nkubwire. Umva se, buretse, urabona abajura hari igihe, umva se, reka nkubwire, buretse ndaza kukugura. Ariko urabona hari igihe abajura batera, sibyo? Kandi biba bisaba imbaraga kugira ngo umuntu ahangane nabo. Kubera ko agiye nariye, reka n'utungutu nturye, hanyuma nibaza kuza nze kubona uko ntabara. Basi reka nkombe isahani. We ndaza kugutabariza. Ese Ntacyo. Magari, sha, twashyashye, iyi ni uko Kigali iteye. Buretse. Ohoho. Magari, urancuze, mwana. Ihangane. Hari ikibazo se, mana? Ikibazo inzara iranyishe. Ariko se Magari, urahaze sha.